musaza Twagiramungu Faustine arashaje agiye gupfana agahinda aho ari mu mahanga. Icyo namwifuriza ni uko Imana imufashije yashobora kugarura gushyira ubwenge ku gihe akaba yagaruka mu gihugu cye, hanyuma agasaba imbabazi ibyaha yakoze, ubundi aka niba rugwa akazava mu gihugu cye ntazave mu mahanga, kuko hari ibyiza bike yagikoreye ariko ibibi bimaze kuba byinshi kurusha ibyiza ashobora kuba yarakoze. Turabaramukije abakurikiye igicaniro TV, turabifuriza ibihe byiza aho muherereye. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro igicaniro cy'ukuri, aho tuganira n'umusesenguzi Bosco Ngabonzima. Uyu munsi rero Bosco Ngabonzima akaba agira ngo tuganire ku munyapolitiki, munyapolitiki unabimazemo igihe, akaba ari Twagiramungu Faustine. Bwana Ngabonzima, ndagira ngo nguhe ikaze, ntabwo ubu ngubu rwose byamaze kuba mu rugo, iki ni ikiganiro cyawe, ni ikiganiro cyacu, ariko reka tuguhe ikaze, tukwifurize ibihe byiza kandi tukwifurize kugira ikiganiro cyiza. Murakoze Jede kumpa ikaze mu gicaniro TV. Nkuko bivuze koko amaze kuba mu rugo, iyo uri mu rugo uba wumva unezerewe umeze neza. Nagira ngo dutangire dusuhuza abakunzi b'igicaniro TV, tubifuriza amahoro n'imigisha bituruka ku Mana, kandi tubifuriza kugira umunsi mwiza. Ndabashimiye Jede kuba turi kumwe uyu mwanya mufite hano muri studio z'igicaniro TV. Murakoze, nizera ko tugira ikiganiro cyiza. Yego, urakoze Bosco. Umugabo Twagiramungu, Twagiramungu twaramumenye twese dukura, ari mu banyapolitike bafashe ya mbere mu kurwanya ishyaka rimwe rukumbi ya MLND. Niwe muntu wa mbere usa naho yabashije guhangana na Habyarimana Juvenal. Ubu ngubu iyo urebye ububona asa n'ushaka kugaragaza ko ari umuntu yakundaga cyane, ariko mu by'ukuri icyo gihe ntabwo ariko twabibonaga. Ndagira rero nkubaze, ese Twagiramungu Faustine, abanyarwanda abakurikira Icandiro TV tumuziho iki, ni muntu ki, ese ubu ngubu ubwo duhereye aho twatangiriye kumenya kugeza ubu ngubu parkuruye ni iyihe Bwana Bosco? Nimuduhe akanya gato dutumikire abadutumye. Kwita ku babyeyi n'undi wese wacu ugeze mu zabukuru ni inshingano zacu twese, gusa rimwe na rimwe imbaraga zacu ntiziba zihagije. Aho niho Iwacu Dignity Home Care tuhakubera. Iwacu Dignity Home Care ni ikigo cyakira abageze mu zabukuru bakeneye kwitabwaho kinyamwuga n'ababihuguriwe. Yaba ugendera mu igare cyangwa ufite insimburangingo, turamwakira tukamugufashiriza muri byose, kandi dufitiye amagare abafite ikibazo cy'ingingo badafite ubushobozi bwo kuyagura. Ese uwawe yaba afite uburwayi bwo kutibuka abo mu muryango n'abaturanyi? Tumufitiye inzobere zabyigiye zitanga amasomo mu bwenge zimufasha kumererwa neza. Ubu kandi tunabasangisha serivisi zacu mu rugo atagombye kwimukira muri home care. Wowe uba mu mahanga, tubafitiye ikoranabuhanga ryo kuvugana n'uwawe twitaho imbonankubone. Si ibyo gusa kandi, kuko tunabatembereza mu byanya nyaburanga biranga igihugu cyacu kugira ngo tubavane mu bwigunge tunabagarurire icyizere. Dukorera mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Gasabo, umurenge wa Jabana. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0971 434 751. Wanadusura ku rubuga rwacu wa eshatu akadomo iwacu home care akadomo rawa. Iwacu Dignity Home Care, the home they need, the care they deserve. Iwacu Dignity Home Care bagukorera byose nkaho ukibereye iwawe mu rugo, isuku nyinshi n'ubujyanama byo mu rwego
ruhanitse wowe rero waba waratinye gutaha uri muri diaspora kandi mu byukuri uri mu zabukuru ukabutinya ko icyo ukeneye nk'ubufasha kitahaboneka iwacu Dignity Home Care yaje gufasha wowe nawe uri mu Rwanda ukaba ndetse ukeneye ubwo bufasha ngizo nimero uhamagare ubone ubufasha bwose ukeneye iwacu Dignity Home Care. Prada Mungu Faustine uzwi cyane kukazina k'akabyiniriro bita Rukokoma, ubu ngubu ni umukambwe ugeze hafi mu myaka 78 ariko arazwi cyane muri politiki y'u Rwanda. Mbere yuko wenda tumugeraho tukavuga byinshi byerekeranye na politiki, reka tumenye uwo ari we neza. Twagiramungu Faustine ni umugabo wavutse mu cyahoze ari prefecture ya Cyangugu, aho bita muri komine Gishoma muri Cyangugu hariya za Bugarama. Ubu ngubu ngira ngo naho bahita mu karere ka Nzahaha. Yavutse ku itariki 14 z'ukwezi kwa 8 1945. Ni umusaza w'inararibonye, urumva ko akuze cyane. Yavutse ku mubyeyi bita Yohani Gishungu, n'umubyeyi mama we ari we bita Anizia Nyahiza Umwami. Ubu ngubu twagira mu Faustin aba mu Bubiligi niho atuye, amaze imyaka myinshi cyane. Ariko ku byerekeranye n'inzira ye ya politike, Twagiramungu ni umugabo wize amashuri abanza iwabo, arangije yiga secondaire muri College Saint André de Mirambo, andi mashuri tuzi yize muri Université yo muri Canada Quebec yaranahakoze. Ubwo ni mu myaka ya hagati y'1938 kugera mu 1976 yiga muri Université yitwa McGill, ni Université yo muri Canada Quebec, niho yizemo ibintu by'ubukungu, nibyo yaminujemo. Twagiramungu rero yagarutse mu Rwanda nyuma y'icyo gihe, iyo myaka ari muri Canada araza akora muri kampani y'u Rwanda yitwa Steel. Ni kampani yari ishinzwe ibintu bya transport, iyo yakoze niho yakoze mu Rwanda tuzi cyane. Hanyuma rero Egide nk'uko ubizi, mu Rwanda twari dusanzwe twibera mu bwato bwa Muvoma, ishyaka rimwe rukumbi rya Habyarimana. Hanyuma rero haje umwaka w'1991 haje kuba ahangaha ubwo wari uvuze Steel, reka akangaka tukavugemo kuko kabayeho. Turajya icya mbere ni uko tuza kwibutsa abantu ko yashakanye n'umukobwa wa Kayibanda Gregoire wabaye perezida wa mbere w'u Rwanda, ni ukuvuga ngo nyuma mbonye umutwa w'agateganyo undi wabaye perezida akayobora Repubulika ya mbere yari Kayibanda Gregoire. Yarongoye rero umukobwa we, bivuga ngo rero ni umukwe wa Kayibanda. Aha rero akora muri Steel. Mpamvu mbivuzeho ni iki? Ni uko ngira ngo njye nerekana n'amasinde aba hari hagati ye n'umuryango wa Habyarimana. Hariho ikipe yabaga ahangaha, kuko kera habayeho companies zari zikomeye nk'iya Steel. Nyuma y'uko habayeho ikipe ya gisirikare yitwaga Panthère Noire, hakabaho za Mukura y'Ubutare yari ishyigikiwe ubwo n'akarere kera yari prefecture, bageze aho bashyiraho icyo nicyo cya prestige, kumva ko nka Zigiranyazo Portage wari yari musaza wa Gata, bivuga ko yari mufrere wa Murabo Habyarimana, ashinga ikipe nayo yita Mukungwa. Ariko hakaba hari na Etenseri na none y'Igisenye yitwa ko yari Habyarimana. Ariko inyuma hari prefet wa Gisenyi icyo gihe witwaga Ncunguyinka François. Noneho hakabaho uguhangana kwa Rayon Sport n'ubwo Murego yari arimo ashyiramo imbaraga ze, yari na protection y'ubwo, ariko ubundi bayitaga ko ari ikipe y'Abatutsi kuko ari Inyanza. Hanyuma hakabaho ibitwa za Eclair za Zikanombe za Etoile Filante n'ikitso. Hazaho rero n'izi za Steel, wibuka ko Kiyovu icyo gihe yo yari ikomeye, Kiyovu ifite Habimana Bonaventure. Ariko hakabaho yari umunyamahanga mukuru wa
mu byukuri ya deuxième personnalité du pays none no yikiyovu hakabaho nabitwaga ba Karera François préfet burgomestre banyarugenge niki icyo nshaka kuvuga hari iki companies zindi nka banque nationale baje gushyiraho ibyo bita amatare steel ishyiraho steel FC abantu bibuka umupira kero ko warebwaga entraîneri w'ikipe ntabwo ari bo bahagararaga ku kiboga ngo abwire abakinnyi uko bakina tuzi neza turanabyibuka turabifite mu ntabwo tuzabyibagirwa Habimana Bonaventure hagaraga ku kiboga abwira abakinnyi uko bakina rwagafirita wari umuyobozi wa Panthère Noire agahagarara hari ntabwo bari abantraineri bari ba president b'amakipe imbaraga zabo chef d'état major wa gendarmerie no kuba umunyamabanga mukuru wa MRN imbaraga zabo zigahangana mu kibuga abafana bose bareba noneho mbese ugasanga arbitre yabuze uko byitwaramo no kunawe bona umupira umukinnyi bakambwira bati kuriki akaba ari cyakora birenze ibyo entraîneur yagakwiye kugira uyu rero yaje kubyigana twagira mu ngo yaje kubyigana igihe cya style none abyiganye bakina na mukungwa bakinye na mukungwa ubwo niba mvuze mukungwa wari uraho ngaho bizigira nyirazo portage hanyuma baza gushyamirana mu gushyamirana uyu nguyu twagira mu ngo yibagirwa uwo zigira nyirazo portage ari aramutuka amututse zigira nyirazo yaje kumufungisha baramufunga hano we yaciye no muri brigade yagiye muri design of satrane direct yamaze iminsi 30 uzuwo mukuyemo ni nayo mpamvu nashatse kwibutsa ko ari umukuru wa Kayibanda wamukuyemo ni mu Musenyeri Perodin yarakibaho Musenyeri Perodin wa Kayibanda yari inshuti ya Kayibanda niwe mu bintu bya parlement no kugaha bya Imana nubwo byari byarahindutse yavuyeho asigaho Musenyeri Nsengiyumva Vicente iki gihe rero wabashije kumukura ahangaha ubwo ndagira ngo mvuge ukuntu habagaho guhangana mu bintu bya politike ariko banitwaje n'ibindi bintu bindi byo kumenya uko bamenyana n'abandi bantu babaga bafite imbaraga ahangaha karakana ko muri stiri umuntu adashobora kwibagirwa neza cyane kukibutsa kuko ibyo ni ibintu biba byaragize amateka y'abanyarwanda nk'abakunzi ba sport cyane cyangwa ibintu ndumva nuwa batari muri politike yaragiye abyibuka yabyibuka ya nibyo jide rero ubwo twari tugikomeza kuri nari twari tugeze aho muri 1991 pressure imaze kuzamuka cyane cyane ya FPR n'iy'abazungu bashyize kuri Habyarimana kugira ngo bafungure urubuga rwa politike amashyaka menshi atangira kuvuka n'icyo gihe cy'amashyaka menshi rero avuka havutse amashyaka menshi nabwo twagira mu Faustin yafatanyije n'abandi bahise bashinga ishyaka rya MDR MDR hanyuma ni mu by'ukuri urumva nk'uko twabivuze kare twagira mu ngo yari umukwe wa Kayibanda yararebye muri icyo gihe cyo gushinga amashyaka avuga ati wagarura rya shyaka rya data bukwe uzi ko bari bafite MDR ariko bongeragaho parmehutu kuko bagitaga ishyaka ry'abahutu twagira mungu mu kujijisha we yarizanye agita MDR ariko ni nkaho yashatse kugarura parmehutu ariko burya akubona yuko ibintu byo kongeraho bijyanye n'ivangura ry'amoko muri icyo gihe bitari bifite bisa byari bifite umwanya bihari ariko we yashaka gusa nko kujijisha ahita ashinga ishyaka rya MDR hanyuma havutse n'andi mashyaka ya PL PSD n'andi menshi hari nk'amashyaka agera kuri 11 cyangwa 10 icyo gihe amashyaka yavutse ari menshi twagira mu ngo rero n'abandi bafatanyije muri MDR bashinga iryo shyaka atangira kurwanya Habyarimana aho nanone twibukiranye ko burya twagira mu ngo ajya gushinga MDR nubwo permote bitari biriho burya abanje gufata abantu b'abahanga cyane bari bahari harimo burya bibajije bangango yabibajije banzamurambaho yabibajije bagatabazi yabibajije barya abantu b'abahanga bose bari muri opposition ariko bo baramwangira banga kufata MDR kuko automatiquement bari guhita bumva ko ibaye MDR permote no kuba nyine ari we twagira mungu akaba umuko wa Kayibanda
bari guhita bumva ko bagiye kubyasusa kubyasusa niyo mpamvu baramwangiye bamwangiye abo bantu babahanga bavuka Gitarama Butare Gikongoro babona ko hagomba kuba harabayeho ikibazo cy'akarere cy'akarere nibo bashinze PSD none twagira mungu agumana nabake babashinze MDR ariko nyine ako kandi ka paramotugwe rwose inama ya mbere ibishinga yabereye muri Mirikurine tariki ngira ngo ya mbere zo kwa 7 1991 muri hotel ya Mirikurine noneho rero nandi mashaka kuko yaza ugoronoho wakomeza ku kari ka detail gatoya ya ni ibyo nyine ubwo twagira mu ngo babashinze iryo shaka abakwanya Habyarimana bagira na coalition y'amashaka afatanyije nayo nabagatabazi naba muri za PSD na PL hanyuma rero baza no kumva impamvu FPL yari yarateye irwana ishaka kugira irwana ishaka kubohora igihugu kugira ngo impunzi zari zarabujijwe gutaha ziba zashobora gutaha batangira no gukorana na FPL hanyuma rero twagira mu ngo muri MDR nk'uko byaje kugenda neza ntibyaje gukunda kugenda nk'uko yabyifuza ko hajemo kubamo ibibazo icikamo ibice haza kucikamo igice cya MDR Power yari yobowe na Karamera hanyuma hasigara na MDR ya twagira mu ngo yumvaga yuko mu Rwanda hakeneye impinduka nayo ibice bibiri ariko kugira ngo ibyo bintu bibe byarabaye nuko haje kuba ngo inama yabazaga yashaka gushyiraho premier ministry uva mu ishyaka rya opposition hanyuma biba ngombwa ko MDR ari imutanga hanyuma rero bananirwa kumvikana kuri premier ministry ariko twagira mu wa perezida afata icyemezo cy'uko bashyiraho uwiringiye imana hagata nka minisitiri w'intebe ibyo nibyo byateye ikibazo hanyuma Habyarimana abonye ko harimo utuntu batumvikanaho neza muri MDR nibwo nawe yabonye uburyo abinjiramo arabagura abacamo ibice nuko nk'uko MDR pabaye bakaramira yavutse aha nanone rero buriya muri MDR muri donc ikiswe power kuko burya cyaje muri MDR ariko rwako cyaje no mu yandi mashyaka buriya rero mu gucikamo ibice bagenda bagabanya amashyaka bayaca imbaraga buriya haje kuza ministre w'ububanyi n'amahanga wari uriho icyo gihe w'Ubufaransa witwaga Marcel Dubuche ku buryo n'iyi nama yabaye tariki 29 z'ukwa kabiri 1993 ibera muri residence y'ambasaderi w'Abafaransa mu Cyuvu noneho bahamagara bariya abantu bose kugira ngo bakore iki kintu cyapaho ari inama ya mitera yo kugira ngo nanone icyo kintu kitazaba urya abantu bo kwa mitera bakomeje kuba hafi cyane mu bintu nk'ibyo ngibyo byo kugira ngo mbese pouvoir itazabacika ikintu cyaje kubaho ni iki buriya ba mugenzi bakaramira aba bantu bagiye mu kintu cyitwaga Bakar banki yari hari icyo gihe bahabwa amafaranga batazishyura yo kugira ngo bashinge irya pawa bashinga amapawa badistroying amaparti politike yabo rwose icyo kintu kiba kibayeho nguko ko haje iby'amapawa ukajya kumva hari ibyo bita amajyogi ukumva iki hanyuma rero ziravuka burya sederi yavukiye muri parikingi y'iyo banki witwaga Simbikangwa burya Simbikangwa yaraje rwose azaharya muri iyo parikingi impamvu mubwira ko byabereye muri parikingi yari yaracitse amaguru ntiyashobora kuzamuka ngo agenda uburyo urya mugabo wategekaga Bakari n'abandi bagabo barimo abari bashinze za Eritereya bagombye kuza bose baza muri ka park bicara mu modoka ya Simbikangwa bakuretinga CDR ngo kuko buriya hanyuma rero tuzi ko nanone twagira ngo yaje kwitwa Kokoma kuko yagombaga avuga ati turashaka Kokoma yari inama yahamagaza ariko yitwa Kokoma kubera ko yagombaga kuvuga na Kari Murori byose bikavugirwamo niyo mpamvu yayise Kokoma ni nako iryo zina ryahise rimufata riramenyekana nuko rero jindura byumva nyine muri biriya bihe
ntabwo byagutangaza wumvishe yuko bavuze ko ari ibintu byavukiraga muri parking muri ko byari bimeze muri cyagihe ubwo byarakomeje nyine urumva hari hari FPR irimo kurwana kugira ngo ibohore igihugu barwana na guverinoma ya Habyarimana biza kujya mu mishyikirano urumva imishyikirano yabereye Arusha habaye basinye hari aho bagiye basinya amasezerano ariko urabyibuka ko Habyarimana yaje ati ibi ni ibyo birwa babeshya ni ibipapuro amahoro ntabwo azanwa n'ibipapuro ibyo twarabyumva abantu benshi barabizi twagira mungu rero yaje izina kubera ukuntu babonaga arimo kurwanya ubutegetsi bwa Habyarimana n'ukuntu babonaga asa nk'umuntu ufite akarimi keza avuga babona asa afite nk'imigabo n'imigambi myiza ishobora kubaka igihugu izina rya twagira mungu Foste ryaje guhurirwamo ko n'abantu benshi bemeza ko ari we uzaba guverinoma azaba premier ministry wa guverinoma izaba ihuriweho n'amashyaka yose na FPR iryo zina nuko ryaje mu masezerano yabereye Arusha birasinywa nyine uko twagira mungu urabizi yagumye yabaye akazi ko azaba premier ministry izina rye rirakomera bigaragara ko yari umupolitiki ukomeye mu gihugu hanyuma rero biza kugera ku gihe cya jenoside yakorewe abatutsi itangira twagira mungu yari ari mu gihugu batangira kwicura ariko cyane bahise batangira no guhiga abapolitisi batavuga rumwe na Habyarimana na twagira mungu yari mu bahigwaga twagira mungu rero yari ariwe mu rugo ariho yishe nk'uko twagiye tubyumva bashatse kumwica aho ava mu rugo iwe ajya ku muzungu bari baturanye wayoboraga umushinga witwa Care International w'Umunyamerika aba yihisheyo hanyuma rero muri ibyo byo nk'uko twashaka barimo kumuhiga bashaka kumwica haje kubaho ukuntu intwari yahuye mu byo bavuze yahuye n'abapolitisi ba FPR babaga kuri CND hanyuma Roméo Dallaire ngo arambwira ati twashoboye kurokora abantu b'umuryango wa Kanyarembe hanyuma baramubwira bati se noneho nimushaka uburyo mwarokora n'abandi bapolitisiye barimo guhigwa bari hano mu gihugu cyane cyane murebe ukuntu mwarokora nk'umuntu wari wanditswe mu masezerano ko za minisitiri w'intebe twagira mungu Faustin nibwo byari bikomeye ntibyari byoroshye kuri Minwari nibwo bakumvise Roméo Dallaire yohereza Charles de Komba igifaru hamwe n'abasirikare bajyaho twagira mungu kuko bari baramenye aho twagira mungu yihishe baramufata bakimushyiramo bamujyana kuri hoteli Amahoro hanyuma rero intera hamwe n'abasirikare bo kwa Habyarimana baje kumenya yuko twagira mungu yihishe hariya barahataka baragenda urumva bari babizi bumvaga agomba kwicwa barahagera baragenda zirahatera batera muri kariya gace kuri stade Amahoro na hoteli Amahoro abizi ko byegeranye baka abasirikare baharindaga baba Bangladeshi intwaro bazirambika hasi bagiye kuhafata haba intervention y'abasirikare babaga muri CND ba FPR baraza barahahobora nyine interahamwe zari zigiye kubica barazirukana hanyuma bagera naho twagira mungu Faustin yari ari bamusaba kumujyana arabangira avuga ko we ashaka kwigumanira kuguma muri na Minwari kugumana na Minwari muri ibyo twumvishe kenshi bavuga ko bakijije twagira mungu Faustin akabihakana kuva ko namukije ariko mu by'ukuri abasirikare ba FPR bataza kurwana hariya ngo birukane ziriya nterahamwe twagira mungu ntabwo yari kubaho yarapfuye ubwo rero twagira mungu yaje kuva hariya uriya musaza nyine baje kumuhungisha ajya muri Kenya ageze muri Kenya aza kujya no mu Bubiligi agera mu Bubiligi abayo hariya mu Bubiligi ubwo hagati aho urugamba rwari rukomeye rwo kubohora igihugu hanyuma urugamba bamaze kubohora igihugu urabizi ko habayeho gushyiraho guverinoma ku itariki ya cumi n'icyenda z'ukwa karindwi 1992 nibwo twagira mungu bararebye bati twagira mungu uyu mugabo ariho kandi yanditse mu masezerano muri bwa buryo bwo kugira ngo tugire guverinoma y'ubumwe y'inzibacyuho ishobora gufasha abanyarwanda
ram FPR yamutumyeho araza ararahira aba premier ministre ayi biranavugwa rwose ko twagira ngo ageze mu gihugu yaje urumva no umuntu ari impunzi mu bubiriki aribwo akiyagera yaraje ageze mu Rwanda bamubaza urumva bamuhaye imodoka agendamo bamushakiraho kuba bivugwa yuko ni kote yambaye ajya kurahira yari buriwe na FPR kandi icyo gihe igihugu nta mafaranga cyagiraga na mafaranga ya FPR y'abanyamuryango baguze n'ibyo kote n'izo modoka yagiyemo naho yabaga byose nta gitangaza kirimo twagira ngo yababaye premier ministre hanyuma rero twagira ngo muri icyo gihe yabaye premier ministre byaramenye byaramugoye cyane sinzi uko byagenze kuko yamaze amezi 13 gusa hagiye haba ibibazo byinshi hari ibyo buriya twagira muhungu yari afite inyota y'ubutegetsi cyane yari azi ko ari uzayobora kiriya gihugu we yari azi yuko FPR imara gufata ubutegetsi hazabaho igihe cy'uko habaye guverinoma y'inzibacyuho ibintu bidasa n'ibisubira mu buryo noneho akaba amatora akumva ko agomba kuyatsinda erega bintu biroroshye yagiye muri politike ariko aza gusanga yego nka MDR bitewe no kurambirwa ishyaka rimwe rya MLD abona koko hari imbaraga ariko aza gusanga nanone MLD hariho ururimi tumva akavuga ati reka nisunge abari gukoresha ururimi MLD yumva abavugaga urwo rurimi rero ne FPR kuko yararwanaga bari baranze kumva ibyo by'amasezerano kuva kera bo rero bafite uko bari barimo bavansa bitera ubwoba n'ayo mpamvu nyine niyo mishyano yarusha ririmo ntiyari kuza kubaho ngo emerere ikorane na MDR gusa bayikoranaga na FPR noneho niko kugaragaza ko bashatse gushyigikira FPR ariko ntabwo nta rundi rukundo rwa ruhari ni nayo mpamvu buriya yavugaga ati igihe ni igihe kuko mu Rwanda urabizi ko icyo gihe bageragezaga kureba ibintu by'amoko bakavuga bati de toute façon ntabwo FPR izaza ngo noneho iturushe amajwi menshi kandi turi abahutu kandi ikintu nk'icyo gihe kwitwaza icyo cyane ntabwo rero ari urukundo rwo gukunda FPR yari afite abonye bigenze kuriya rero abonye FPR ifite umurongo barimo bayobora bafite umurongo ntabwo ibyo bintu yabikunze ni nayo mpamvu habayeho ikibazo ahubwo ugasanga habayeho we n'abandi bari abaminisitiri muri iyo guverinoma ukabona bafite iyindi agenda yabo so ntibyabakundiye rero niyo mpamvu bigomba kuba byaramuvunnye akabivamo twagira muhungu we Faustin rero yabaye minisitiri ntebe wa gatandatu w'u Rwanda kuva ku itariki ya 19 z'ukwa kane 1994 kugera ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 8 1995 yamazeho amezi 13 gusa buriya hari igihe umuntu asubiza amaso inyuma akareba twagira muhungu ari mu Bubiligi muri cya gihe yakoze interview nyinshi na televiziyo na media z'abanyaburayi hari interview imwe abantu benshi barayizi cyane bamubaza bati ko ubutegetsi mu Rwanda bwafashwe n'abatutsi urabona nkawe w'umuhutu uzagenda ukaba premier ministre ugashobora gukorana nabo twagira muhungu yabasubije neza cyane rwose aravuga ati mbere yo kunyita umuhutu banza unyite umunyarwanda iby'ubuhutu bizaba biza ati kandi niba FPR yumva yafashe ubutegetsi ibufatiye abatutsi ati ntabwo ibyo ari byo FPR yafashe ubutegetsi FPR yabohoye igihugu cy'abanyarwanda bose ntabwo yabohoye ubwoko icyo gihe yabivuze neza ni nayo mpamvu wenda n'icyo cyizere bamugiriye cyo kongera kumureka akagaruka aba premier ministre wumvaga ibintu avuga ari bizima bifatika neza hanyuma rero nyuma yaho amaze gusubira mu Bubiligi twagira muhungu bimunaniye yisubira mu Bubiligi muri 1995 yaragiye ageze hariya yamvuguye irahinduka noneho atangira kuvuga ibindi bintu bitandukanye n'ibyo abantu benshi bari bajyaga bamubonagamo mbere ariho atangira gusebya igihugu atangira gusebya kuvuga nabi ubutegetsi yari arimo anavuyemo nta nubwo yasobanuye impamvu abivuyemo uretse kuvuga ibintu bimwe bidafite udashobora kubonera proof gihamya hanyuma agezeyo ahita ashinga atangira gushinga amashyaka ya opozisiyo
uko mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'itandatu yahise atangira gusinga yasinzitse akagitwa FRD Democratic for Force Resistance nicyo yahereyeho ageze mu Bubiligi. Urumva twagira ngo yagezeyo kera yajyaga avuye akunda kuvuga ngo akora politiki yo mu kirere muri cya gihe nyine abantu bose bamubonaga ko ari umugabo w'umupolitiki ukomeye, ariko iyo politiki yo mu kirere nibyo honye mukeye ko urumva nta politiki y'imizi yabaga afite, nta murongo yabaga afite agenderaho. Noneho aho agereye mu hariya ubungubu amenya asigaye akora politiki y'ikuzimu, kuko iyo wumvishe ibintu avuga iyo wumvuga ibintu akurikiranya kandi mbere atarabyemeraga wibaza uyu musaza kuko ugiye gusazira ishyanga. Kuko ibi bintu aba avuga nibyo yatekerezaga kuko mbere, kuko ubungubu ntatinya gufobya jenoside yakorewe abatutsi, ntatinya kuvuga ko hari jenoside yakorewe abahutu, kandi arabizi neza ko ibyabaye mu Rwanda burya nta muntu wabirusha Faustin Twagiramungu, arabizi cyane. Ntatinya gutuka abayobozi b'igihugu, ni ikintu yagize iturufu cyane. Muri make urareba ukavuga uti uyu musaza ibyo agezemo muri iki gihe agiye gusaza nabi, arasaza yanduranya, arasaza ateranya abanyarwanda, arasaza aroga urubyiruko rw'abanyarwanda, kuko hari abantu benshi bamubonagamo nk'umusaza nk'ubu yakoresha amahirwe yabonye mu Rwanda, akaba yarakoze neza agafite nabi kubaka igihugu. Twagira ngo ageze mu izabukuru yakira ameze neza, nta n'uwari kumenya n'aho byari kurangira. Yashoboraga kuba yarabonye utundi tuzi twiza mu byerekeranye n'imiryango mpuzamahanga ikomeye cyane. Twagira ngo yashoboraga kuba iyo aza gukora neza akubaka igihugu cye neza, agafite nabi kubaka igihugu neza, aba ntawe ari kumenya aho yari kuba ari, bashobora kuba yari umuntu ashaje ariko yarayoboye imiryango ikomeye, ari mwiza, bakuru, ameze neza, abanyarwanda twese twifuza ko cyangwa se n'abantu bamukuraho inama nziza, bamukuraho inama nziza, umupolitisiye wabayeho, wabaye umuokoza politike du moins ugaragara agahangana na chef d'etat w'icyo gihe. Yes, buriya rero hariho ikintu nanone abantu batajya babona, ntabwo babona ko buri munsi ahinduka. Buri munsi uko agenda ahinduka, hariho ijambo Ferdinand Karamira Frodouard Karamira yavuze tariki 23 z'ukwa 10 1993 arivugira kuri tapis rouge. Yaravuze ati bakwiye kureka ati tugahuza imbaraga zo kurwanya ati umwanzi na FPR ku mugaragaro kuri tapis rouge, ati umwanzi na FPR n'abatutsi, sibyo? Doko hari FPR n'abatutsi. Noneho ikintu gitangaje, iri jambo Frodouard Karemera yavugiye kuri tapis rouge, iri jambo ryaciye kuri Radio Rwanda mu makuru yajyaga avuga saa sita na 8:45, ariko umuntu nka Twagiramungu ibi bintu yarabirwanyije. Noneho rero ikintu kigutangaza, kuba wararwanyije ibyo bintu magingaya ukaba uvuga exact the same thing, uvuga nk'ibyo Frodouard Karemera yavugaga icyo gihe, ahubwo noneho we yanageze kure cyane kurushaho, kuko ubu ngubu niba ageze aho kuvuga ko jenoside itabaye yarayibonye n'amaso ye, ni ikibazo. Ikindi kintu gikomeye ni uko amaze guhunga burya yaciye za Congo kugeza hari Zaire aza kugenda, burya kuvuga nabi u Rwanda no kuvuga nabi abayobozi yari asize mu gihugu ni ibintu yavugiye muri kaminuza ya Laval ahantu muri Canada i Quebec, abavuze ibintu nk'ibyo, ariko ntabwo yigeze yerura. Njyewe ngiye kuguha ubuhamya buriya MDR yari ifite ibyo bitaga icyo gihe kera babyitaga permanence. Permanence byari kuvuga ngo ofisi z'amapariti politiki. Iyo MDR yabaga muri iyo building ya Frodouard Karemera imbere ye ku isimbi, umuntu azamuka habaga n'idarapo ryayo. Nigeze kuhaca ndi kumwe n'umuntu w'inshuti yanjye twari bato, tumubona asohotsemo
asohotse noneho araturamutsa abona abana batambuka aho ngaho icyo gihe ariko bari batarashwana na karamera oya byari birimo bishyuha ubona harimo utubazo noneho agira atya baramukanya uwo twari kumwe yaramuzi azi n'ababyeyi be ariko aza kumubona na kadari ka Habyarimana hano akadari kwa barabana yake twa uzi ukuntu yamubwiye ubu ngubu iyo wumva ibyo avuga Habyarimana ugira ngo aramukunda cyangwa aramukunda icyo gihe yabajije uwo mugenzi wanjye aramubaza ati ariko iki gihanga cy'umushiru wambaye kuki utambaye nyoko wakubyaye akaguheka kakonza cyangwa se wakubyaye n'ubu ngubu akaba akurera so bigaragara ko nyine ntabwo yaramukunze hanyuma ibindi byose turimo twibaza ubu ni ibintu burya yari afite mu mutwe kuko nanone abarwanashyaka ba MDR baramubajije bati ariko ko tubona utatira igihango cy'abahutu cyane cya MDR aravuga ati ntabwo na ati mbere yuko ntatira icyo gihango ati donc bari babamaje igihango cya revolution yo mu 1959 ati kugira ngo ntatire icyo gihango nuko nabanza nkareka sumuta asumuta no mugore we umukobwa akayibana so bivuga ngo mbere yuko nagera aho hose nabanza nkikuraho uyu nguyu kuko nuko bivuga ngo we nta kindi amubonamo amubonamo se amubonamo Kayibanda amubonamo president wa Repubulika ya mbere amubonamo iyo revolution muri 1959 mbese yasosiye ibyo bintu byose n'umugore urumva so nibyo byerekana ko so mu byukuri rero twagira mu ngo icyo dushaka kuvuga hano Bosco tutarangira no ku musongo kuko turimo turamuvuga muri ibi bihe bya nyuma tugaragaza noneho uwari ntabwo ibintu avuga ari umuntu wahindutse oya uyu nguyu ni wewe ahubwo kiriya gihe yihisha mu bantu ubu rero arimo arasohora byose by'uwariwe kiriya gihe yabikoraga kubera yarakishe mu bantu kandi afite n'izindi ambition kuko Jide urabizi mu mwaka w'2010 yasubiye mu Rwanda kwiyamamaza urabizi ko nako mwaka w'2003 mu matora ya perezida wa repubulika yagiye mu Rwanda kwiyamamaza yaragiye ariyamamaza aho umukandida wa presidential candidate amatora araba twagira mu ngo amatora yayakuyemo amajwi 3.32% ubwo yari amaze imyaka yasubiye mu Bubiligi muri 1995 yari amaze imyaka 8 ari mu Bubiligi agaruka mu Rwanda kwiyamamaza arumva abanyarwanda bari bamaze kubona uburyo igihugu kigenda kiyubaka gitera imbere bava mu bintu by'amacakubiri y'amoko amacakubiri y'uturere muri make abantu bari bamaze kumwibagirwa ni ibintu bidatunguranye rero kuba yarasubiye hariya agasa akabona ari amajwi agera angana kuriya we ntabwo yabyemeye yatashye avuga ko bamwibye ariko mu by'ukuri yanditse ibaruwa yandikira perezida wa repubulika amushimira ko yatsinze amatora roba avuga ati byaje kandi anamusaba sinzi iyo bavuga ko yasabaga n'ibintu by'imbabazi ku bintu bimwe yagiye akora ariko nyuma amaze kuva yagarutse mu Bubiligi ubwo yageze hano arongera kuvuga ko yatsinze amatora yibwe urumva ni ibintu bihora bikura hagati aho nyuma yaho rero kandi yagiye ajya mu bintu byinshi bitandukanye yashinga amashyaka ajya muri za koalisiyoni z'amashyaka kugeza n'aho yeruye akavuga ko agiye muri FDR no kuyifasha baranakorana ibyo byose afite n'ibyo yabanyemo na Rusesabagina byafashaga abantu gutera igihugu batera igihugu bica abantu ni ukuvuga ko afite amaraso mu biganza bye nk'uko Rusesabagina yafite ibyaha byose nawe uriya afite ibyaha ashobora kuba yaregwa akajya mu nkiko akaburana kubera ko hari ibintu byinshi hari ibyaha byinshi yagiye akora muri ibi bintu byo kwirirwa avuga cyangwa yinjira muri izi coalition z'amashyaka atavuga rumwe bavuga ko batavuga rumwe na guverinoma y'u Rwanda bavuga ko ari opposition ariko hari ibyo bagiye bakora afite mu kuboko ashobora kuba yabazwa nawe so uyu musaza rero mu by'ukuri asaziye ubusa niko twavuga
kandi yarumva ashobora kugira akamaro gakomeye ku gihugu n'abanyarwanda muri rusange. Iyo urebye ubu ngubu hari abantu benshi bose cyane cyane abo twavuga ko bari ku ibere ku Habyarimana muri Rwanda Habyarimana nabo ubwabo usanga batamwumva na gatoya. Uko abivuze yari umukwe wa Kayibanda, yararongoye umukobwa wa Kayibanda, kandi birazwi neza byaranditswe ko Kayibanda bamukoreye coup d'etat akaba yaramishwe, bivuga ko ashobora yishwe na Habyarimana. Bajya babigiraho na deba cyane iyo babivuzeho cyane, bivuga ko twagira mungu alias Kokoma bavuga yuko bose bano bantu b'Abakiga batamwemera kubera ya macakubiri yabo bari bafitemo y'Abanyanduga n'Abakiganira gusanzwe bize ibyo ngibyo. Reka nkubaze noneho ikibazo tujya ku musozo. Twagira mungu Faustine ubu ngubu aravuga cyane aba muri social media, umuntu wese wifuje kugira icyo amenya ku bintu cyangwa wifuza nawe kugira ngo urubuga arimo akoresha icyo gihe rumenyekane, agera gutya agahamagara Twagira mungu akagira ibyo amubwira, cyane cyane ko nyine ari umuntu ufite izina rizwi, nubwo wenda ubungubu ibyo atangaza kenshi umuntu abona ko byataye umurongo cyangwa byarengeje igihe. Ese Twagira mungu kuguma kuri scene politique na macho yinda? Ese Twagira mungu kuguma kuri scene politique nuko atinya ko izina rye rizimangatana muri politique y'u Rwanda? Ese Twagira mungu Faustine kuguma muri politique yaba hariho ibyo akuramo iyo avuga biriya bintu, uvuga ngo ese nk'ubuhunzi yasabye, ese igihugu cy'umubiri jyahwari hari icyo kimuha iyo akomeza avuga biriya? Noneho ibyo bintu byose mvuze hakaba hariho igituma abagomba kuguma kuriya, kuki adafata retraite nk'umuntu ukuze imyaka twayumvishe ngo yicarire atuze? Mpamvu ki aguma aza kuri scene politique kandi tubona ari dépassé? Hanyuma kandi nta nicyo bitanga kuko byinshi birazwi, hanyuma arafata n'umurongo utari we. Impamvu ni impamvu ni Jide, ibyo bintu byose uvuze birashoboka, nibyo nibyo, kubera ko icyambere cyo amatrenda arimo Twagira mungu nk'uko twabibonye kuva agitangira gukora politike, yari umuntu ufite inyota y'ubutegetsi, ashaka ubutegetsi, urumva umuntu uba warageze ku rwego rwo kumva ko ashaka kuba perezida akaba yarabaye na minisitiri w'intebe, ntabwo byagutangaza ubu ngubu ahari. Imibereho hariya ntabwo iba yoroshye udafite akazi kazwi akora. Ibyo aribyo byose byitwa yuko ari impunzi ya politike, afite uburyo ibyo bintu bituma afashwa akabona kubaho, akabona uburyo atunga n'umuryango we hariya, kuko umubiri nta pansiyon bamuha, ntabwo yigeze akora mu bintu ntacyo akora, ariko afite uburyo, afite icyo abona kubera yitwa ko ari impunzi ya politike, kandi akaba yarabaye na minisitiri w'intebe w'igihugu cy'u Rwanda. Ibyo byo urumva ko harimo inyungu abibonamo. Ikindi nanone tutakwibagirwa, umuntu wa waraciye muri deception nka ziriya akaza kubona ko yafairinze mu byo yakoraga, ibyo yashakaga byari umurongo mubi wagiyemo, aravuga ati n'undi aho nta hantu nabigarurira. Noneho niyo mpamvu uzamubona buri gihe abantu bose bitwa ko barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda batavuga rumwe na guverinoma y'u Rwanda, bitwa ko ari amashyaka ya opozisiyo, bitwa ko baharanira uburenganzira bw'umuntu, buri gihe kubera bazi ko afite izina rizwi baramukoresha. Roma ni umuntu ugeze mu izabukuru, buriya n'uyu ugeze mu izabukuru hari igihe uba warataye sense y'ibintu, utakimenya kuvuga uti iki kintu ngo ngiye kugikora ariko se ingaruka zacyo ni izihe, ese hari icyo bizica? We amaze kubera ibyo yaciye uburyo yagize deception akaba agafairinga mu Rwanda, umuhamagaye wese avuga yuko ari abantu barwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda ntabwo ashobora kubisubiza inyuma, aragenda akavuga ibyo bamubajije, agatangira kuvuga bya bintu bye byasaye ko ahora avuga,
hari nk'igihe hari nta interview nize kubonamo nawe ugabyivugira avuga ngo ntacyo namariye abanyarwanda icyo njye ni ukuri koko mu by'ukuri ntacyo kandi yashobora kugira ikintu abamarira kinini ati ntacyo namariye abanyarwanda ariko ati nuko ntabonye uburyo bwo kugira icyo mbamarira kandi uburyo yarabonye mu by'ukuri umuntu wabaye premier ministry yashobora kugira ikintu akora ari premier ministry akagira ikintu amarira abanyarwanda naho hagereye hanze naho haviriye mu hari aho kugira ikintu amarira abanyarwanda ahunga abone uburyo yagira abanyarwanda bakaba umunyarwanda akaba bakibonamo abanyarwanda ahubwo arashaka kubasubiza mu macakubiri y'amoko ahakana jenoside yakorewe abatutsi urumva ibyo ni ibintu byose yabisubiza arashaka kuyobya abanyarwanda no kubasubiza mu nzira so izina rye rero ashaka ko riguma hariya urumva aba bantu barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda buri gihe bumva ko izina rya twagira mungu uzarebe na za radio ta BBC gahuza muryango buri gihe hari ikintu kirekiranye kurwana n'iki uretse ko wenda ubu ngubu babona ko amaze gusaza ari atatu bishoboye ariko buri gihe babaga bamushyize imbere barimo kumubaza ku byerekeye mu Rwanda kandi nta kuru nimwe afite kuko amaze igihe kinini ari hanze y'igihugu cy'u Rwanda so twagira mu ngwe izina rye bararikoresha cyane bishoboye wese witwa ko arwaje urwaga ari opposition iyo ashoboye kumukontakta rwose baramuhamagara akaza kongera akabiba amacakubiri akabiba inzangano agateranya abanyarwanda nicyo asigayeho gusa numva imyaka 78 arashaje ubundi akagombye kuba yicaye akaruhuka ubundi avuga ngo agiye kuzangwa mu by'ukuri ashobora kuzangwa ishyanga azangwa mu mahanga ibyaha byose afite agahinda kandi agiye kuzapfana agahinda gakomeye aho azaba ari hose gusa niba byashobokaga cyane abamugira inama bakamubwira akaba ahagaritse byarimo byo cyangwa se akaba yagerageza akareba aho ibintu byiza birimo kujya akaba yakwigarura burya ntawamenya ntawavumira itararenga reka Bosco nkabona matugushimire dushimire cyane wowe wari ukurikiye igicaniro TV tugushime wowe ukurikirana iki kiganiro gicaho rimwe mu cyumweru igicaniro cy'ukuri maze tubararike nanone mu cyumweru gitaha tuzongera gukora iki kiganiro igicaniro cy'ukuri Bosco rero niba ntakundiganye ijambo wagira icyo ubwira abantu badukurikiye ya icyo nabwira abadukurikiye abanyarwanda bose muri rusange kubona n'ishyano u Rwanda ruba rwaragushije kugira abantu nk'aba bakuze b'incabwenge aho kugira bakoreshe igihe cyabo cyiza bunga abanyarwanda babashyira hamwe bafatanya n'abandi kubaka igihugu ahubwo bakirirwa bacura ibigomba kugisenya so abanyarwanda rero twakagombye kujya tumenya kuvangura urucaca n'ibyatsi kugira ngo tumenye ibyiza tugomba gukurikira ibibi tukabishyira ku ruhande mwirinde aba bantu ntabwo ari abo kudufasha kugira ngo twubake igihugu cyacu ahubwo ni abashaka kutujyana mu murongo mubi wo kugisenya uyu musaza twagira mu ngufu Faustine arashaje agiye gupfana agahinda aho ari mu mahanga icyo namwifuriza ni uko Imana imufashije yashobora kugarura gushyira ubwenge ku gihe akaba yagaruka mu gihugu cye hanyuma agasaba imbabazi ibyaha yakoze ubundi niba ari ugwa akazava mu gihugu cye ntazave mu mahanga kuko hari ibyiza bike yagikoreye ariko ibibi bimaze kuba byinshi kurusha ibyiza ashobora kuba yarakoze nicyo navuga ejo murakoze cyane Bosco Ngabonziza murakoze namwe abakurikiye igicaniro TV